Hashize iminsi nkubona uranganya amaso usa n'umushakisha so kwivanga mu bitandera ariko nshaka kukubwira ko yakoze impanuka kandi impanuka ikomeye cyane ese wabuze aho atuye Akamak. Babyutse? Bita musore wanjye. Paul ari he? Mark, usko natekereje ko byaba byiza. Stan. Ukaguru uvugira hejuru cyane ndi kukumva. Stan, ndeba amaso kandi usubize. Paul ari he? Paul ase? Paola, Paola ebye giye none ahangaha. Ambwe ko ari ibi bikemura. Ahubwo asize anumye ngo mubwire ko bitari umwere kuba yagaruka hano. Ngaragaruka muri make hano ubwire bugaruke. Nshuti yanjye, hari icyo utaruzi. Yego abantu bitorera kwihanganira indwara. Ariko nibuze ko abagiye kuba ntacyo bintwaye ariko nifuza kukubwira ko ari umuntu uzunga bya kinyarwanda kandi wabasha kugufasha oya rakoze si nkeneye no kumumenya ikindi kandi nta mwanya mfite kujya mu pfumu bawe ariko bayitema ko bikorana Stan nshaka kuba ndi njyenyine mbere yuko mbonana na dogiteri ushobora kubwiye gato Papa, Daji. Yego genda ariko ntutinde ndagukeneye. Mark, icyo nshobora gukomeza kukubwira ni uko wagize amahirwe akomeye cyane. Ubundi wari kuhasiga ubuzima. Impanuka nk'iriya yo muri dushe ni impanuka ikunze kuba mbi cyane. So, ku byerekeranye no kugenda rero, ufite imvune y'urutirigongo. Ni ukuba woroheje. Doctor, ushatse kuvuga ko ntazongera kugenda na rimwe? Sinabivuga gutyo ariko nanone sinakwizeza ibitangaza Maka tugira ubwoba barabizi ko ushaka kujya kureba umuntu Stan wampaye amahoro Ewe iraka. Nifuza gufasha gusa nta kindi sibyo. Man, unyihanganire ariko ibintu by'ubupfumu byawe simbyizera na gatoya. Urakoze kungira inama ariko simbishaka ndabyanze. Mark, kabiri kange nkubwira ko nta mupfumu n'umwe nzi. Ntabwo ari ubupfumu ahubwo ni ubuvuzi bwa gakondo.
uko byita kose ntacyo byanze ku kimezo nafashe sawa Muraho. Muraho. Kuti tabamenye. Mureke ndamuzi ngeze imbere. Kamembaritsi. Yohanjye wamenye gute? Narabajije. Nagize inyeke maze iminsi nakubona kuri Arabis. Nuko maze kumenya ko agize impanuka nagombaga kuza kureba. Wafashe umwanya wo kuza kundeba utananze bihagije. Warakoze. Umva, nuko mara nshaka abantu bambona meze ko nguko. Hanyuma se amakuru yawe Jackie. Muze François aracyatwa mu duka nk'umusazi. Uramuzi. Ahora avuga ngo tumuha amahoro. Asigaye atubesha ngo gutwara imodoka ni umurage yakwiye kuriza. Ariko basha mwampaye amahoro koko. Rega umuntu ubundi umuntu apfumuse wagize. Yo no estoy, me toca vaquera, vamos a morir de mutaraba. Momentos. ¿Qué te ha hecho? Te yagahinda arenze kumva nyuma y'ibyo byose ugomba kwimenyereza uyu muturage kazi gusa cyakora waranagaragaye Paula nizere kudakomeje icyanzanye anga no kukubwira ko narambiwe narambiwe sinzi Paula hirya Paula hino nge narambiwe sinzi ikintu nkora ku buryo ushobora kunkorera dufate ni ugumanye n'uwo muturage kazi wabye Paula Paula Mbadeka. Vanga agenda.
nubura kihebye tugende mana tugehe sina guri kunyumva tujye ko kuri bapfumu bawe bakandi ariko kabiri kange nkuga ko namupfumu no mwenzi okay wansinze tujye kuri bavuze bawe bagakondo numva sahubwa byo bashize ubwenge kugihe ngaho rumba nkubwire reka tugende banze bitungane sinziriza mu gihe turi batukuvura eguka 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 Шаун. Шаун, мужики. А зачем тебе наки синзри? А машина не уж. Рум в мадите. Дом фанали вечане, чане. Ahora como no ya no me la curia. ¿Cómo un seco? Yo no voy a ir a la casa. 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 No voy a nari ntarabona ukuntu yakira umuntu n'ubwitonzi bwinshi bigeze hari ibyo namubonye uyu munsi injira Jackie aka kandi mu yindi mirimo Chucky, deba mu maso.
urakoze cyane.